Ngegera. Urumva ibi ntabwo wabikina kuri televiziyo. Abafana murishimye, igitego 1-0 mutsinze Muhazi. Mwebwe muranyuze nk'abafana? Mbere ni amanota. Icya mbere numva ni amanota, ariko umutoza batari Umutoza n'iki mumushinza? N'iki ninde yari gushyiramo atashizemo? Gusimbuza mu minota ya nyuma, mu minota Atinda gukora impinduka. Atinda gukora impinduka, agasimbuza hakiri kare mu minota ya nyuma. Nicyo kintu namushinja, ariko yewe ntashye nishimye. Icya mbere ni amanota 3. Nyagasozi, bimeze bite kutishimye kandi mwatsinze igitego 1-0? Wanjye nishimye, ariko jyewe iziyeni bagiye muri half time, umwana wanjye yari yabaye ku ishuri, ariko yewe. Umutoza n'iki mumushinza? Umutoza muramushinza? Nuko ahagarara, nta kindi. N'icyo atakoze yagombaga gukora. Yagombaga gusimbuza mu minota igice cya kabiri kigitangira, hamaze iminota. Muratsinze igitego kimwe, ntabwo munyuzwe? Twashakaga 3. Intsinzi ni intsinzi, intsinzi ni intsinzi, intsinzi ni intsinzi. Ugiye ubwo nko muri busheri baba bayagiye mu gihuru bayinezeza, intsinzi ni 3 turayabonye. Ninde atari gushyiramo? Ninde yashyizemo? Ariko umutoza yatsinze igitego 1-0. Jya wahitaga kiba gikombe. Kubeshya twakinishaga Shaibu. Intsinzi ni intsinzi, turatsinze birahagije. Shayibubu ntawe uhari, umutoza ari kumushyiramo adahari. Ntabyo bazi, akataka turatsinze, agashyiramo Mutsinze igitego 1-0, murishimye abafana? Ariko Muranyuzwe? twaba twikishimiye kuko ikipe Kubera iki mutishimye kandi mwatsinze mubonye amanota 3? Kubera iki mutishimye kandi mubonye amanota 3? Ikibazo ni iki? Amanota 3 nibyo, ariko ino kipe arimo gukinisha ntabwo ari ikipe y'imerita. Ubu se tuza uva uno mutoza rwose atangira kwica rwose. Siko turimo ubwo se gutsinda agatego kamwe mo hasi kuko nayo. Bivuze ngo nubwo mutsinze mubonye amanota 3, nk'abafana ntabwo munyuzwe, nta cyizere. Ntabwo yatsinda igitego kimwe, ntabwo. Muzungu yari yabishe. Nk'abafana n'iki mwasaba ubuyobozi bwanyu bubareberera bwa Perex? Shakira umwataka ufite imbaraga, uzi kwataka agatsinda ibitego. Victor Mbahoma nta mwataka urimo, ntabwo ashoboye. Hanyuma umutoza, ko muvuga ko nta mwataka, umutoza yari gukora iki? Adashoboye, abakinnyi nibo badashoboye, bataka ntabo. Amahirwe dufite défense ikomeye, niyo mahirwe yonyine dufite, naho ubundi. Victor Mbahoma ntabwo ashobora kudutsindira ibitego. Imvune, imvune. None mufite ubwoba ko kuri 7 muzatsindwa ibitego byinshi na mukeba? Rayon Sport tuzayica, tuzayica. Umva, derby bari derby, Rayon Sport yari noneho tuzayica yo. Umva, Abana barimo kwivugishwa, abana barimo kwivugishwa. Ikipe irimo gukina, bivuga biriya ikipe irimo gukina uko twakijya kuri ruza kuri Pyramide cyangwa kuri Azam, iyo abareba bazabona. Oya, hari ahantu umutoza bamwirukane, bamukureho. Iyo bazabona iyi ngiyi ntabwo ari ikipe, iyi ngiyi irimo irakina ibyo ishakiye, ariko iyo nidukenera Rayon Sport. Rayon Sport yarya imenge, ntibagira ngo Tariki nimuhaze. 7 murakina umukino na Rayon Sport, muzayitsinda? Ko mbona mufite ubwoba. Tuzayikubita Rayon Sport, Rayon Sport tuzayica, tuzayica. Tuzayiniga. Asante sana. Rakoze. Abo ni abafana ba APR FC bavuga ati nubwo dutsinze ariko nta mutoza, nta cyizere. Abafana, bimeze bite? Igitego 1-0, murishimye, muranyuzwe? Byishimo bihari. Arabura iki kandi mwabonye amanota 3? Twakwa twayatatse, ariko nkatwe ntabwo twishimye. Umutoza arakina nabi, arakina nabi umutoza wanyu. Yakinnye nabi, yagombaga kuba yatuzaniye abakinnyi yari yicaje hariya hanze mu gice cya kabiri kigitangira. Nta kuntu yazana Odibo n'uburyo akina Yatinze gusimbuza. Kumuzana iminota yagiye, iminota 3 yonyine ari hanze kandi abibona. Anasimbuje ari nuko tubuze Sirama, ntabwo tubyumva. Nta mutoza dufite, badushakira umutoza. Okay. Oya, umutoza ikintu ari cyo Thierry Froger, nuko wahagarara Thierry Froger we. Yaricaraga, icyo kintu amurusha gusa, ubundi bose ni kimwe. Mwebwe n'iki musaba? N'iki musaba ubuyobozi bw'ikipe yanyu? Ikintu dusaba ubuyobozi, babwire umutoza abakinnyi ari kubicaza, arabamara abakinnyi bashoboye, abakinnyi arabakoresha iki? Yego. Meze bite? Ntabyo umva, ntabwo bitunyuze, twishimye. Arabura iki kandi mubonye amanota 3? Utadiri ninde warutadiri na Fanderi ikipe yayitoza agatwara igikombe cya shampiyona? Kuzana umutoza ni ukugira ngo byibura Mukumbuye Adiri se? Murashaka Adiri, bagarura Adiri? Nakubajije ngo ninde warutadiri? Adiri ibyo yakoze turacyabishima kuva yatangira gukora. Yaho nta kibazo nawe tubwire. Uko byagenda kose turacyashima Adiri. Iriya kipe dufite abakinnyi ni bazima, abakinnyi Baza abantu bazima bavuga. Ahubwo Mujye mubaza abazima. Reka bavuge. Ikipe ya Fande wacu, ikipe ya Fande ayitoze, tubone ko ari Fande. Fande arayishoboye, yatwara igikombe. Fande ayifite, ariko bakitwa ngo Aba ni bazima. Baragenda. Ngwino ubivuge ibizima, ngwino utubwire ibizima. Wowe muzima, wowe muzima, utubwire. Naza avuga ibizima. None se bitubwira, nta kibazo. Ngaho tubwire wowe, tubwire ibyo yavugaga uyu mufana. Ariko abafana binigura hano ni ku kibuga, hano ni ku kibuga. Igihe yaratugomboye. Yarabagomboye. Yaratugomboye, byari birangiye. Aya manota 3 se nimuyishimiye? Hari ibintu yari duhejeje umwuka, iminota ya nyuma umutoza ari hariya adashyiramo abakinnyi kandi bahari. Ese umutoza ni kimushinze? Arakinisha abakinnyi bahari. Ninde atari gushyiramo? Ninde yashyizemo utari kujyamo? Oya, nagende bashaka umutoza muzima. Ntabwo yari muri 18 uyu munsi. Ase tuguma ameze nka Bauma rero. Noneho ameze nka Bauma. Afite Mamadou Sy amusiga vestiaire. Amusiga vestiaire bakoreye. Amusiga vestiaire bakoreye. Bakabone umutoza. Yitagara Ezero Wanga ntiyamuzanye, Amadusi ntiyamuzanye, Dawuda wararwaye ndabizi. Hapo nta mutoza dufite, umutoza wacu Adili. Asante sana, asante sana. Bavane nyirukana. Bagatsinda bazaba n'abataka, Suwane na Karema bazaba n'abataka, bari batubona bakina baro bibaho se? Baze turabaza, baze turabaza, Suwane na Karema. Umva, bareze ikibazo. Bamurase, bamurase, afande nawe manukane, Karema nayo nusu, ntabwo bazaza, Karema nayo nusu. Mutoza dufite nawe, nta mutoza dufite. Akangahiro ntabwo twazaga cyose dushakiye umutoza igitego kimwe. Bakine barigenda, Karema nayo nusu ntabwo aribo bakinnyi dufite mu kibuga. Karema nayo nusu nibo bakinnyi bazajya no kwataka, twebwe nibo tubona abakinnyi dufite, abakinnyi batatu, Suwane na Karema pe, ni fresh. Abakinnyi batatu gusa, abakinnyi nta kigenda, abawiga nta Abakinnyi bakora cyane. Barabibona, azicare mu kibuga. Ushaka intsinzi. Intsinzi mbi iratsinda. Ego mana. Buriya ni ibiki buriya? Yari yazanye na Chidiebere. Gusimbuza akora mu ikipe ya APR, nimero 11 Mugisha Gilbert ahaye umwanya nimero 15 Johnson Chidiebere Nwobodo.